Sabato nziza, umunezero, muraho mwese. Amakuru ki? Nagira ngo nsabe abizera bakiniga bonyine muzamuraho muri. Abizera bonyine bakiniga. Ndabona barahari rwose benshi. Umwanwe murakoze. Hano ho mugisha. Nagira ngo ndebe abaturutse ku itoro rya Kiruhura. Abizera bo Kiruhura ndabona barahari. Kabuye nabo barahari. Ijari nabo barahari. Nagira ngo noneho ndebe abashyitsi bandi bumvise ko hano hari igitaramo cya korale bakaba baje kumva ubutumwa bwiza aho muri mugire mutyo. Abashyitsi barahari rwose, mumfashe tubanezererwe yemwe. Turagire mu izina rya Yesu, Imana wo mugisha, amen. Uwo muvugana ni Pasiteri Kamere Anastase, umuyobozi w'intara y'ivugabutumwa ya Kiniga. Reka rero mbere na mbere mbanze nshimire umuhuzabikorwa w'iri torero rya Kiniga, Nshimuremye Natani, watuyoboreye neza gahunda. Imana w'umugisha. Buriya rero mbere ya byose dukwiye gushima Imana. Imana niyo yabikoze kandi ku gihe cyayo ihabwa icyubahiro. Navuga ngo Imana ihabwa icyubahiro mugire muti haleluya. Ngira ngo rero hano hari umugenzi wanjye Pasitoro Kwitonda Daniel Intwari. Muze hano nyakubahwa, mugaragu wa Nyagasani. Muraho neza. Haleluya. Uyu mugabo rero ntabwo ari ubwa mbere tumenyanye. Hashize igihe kirekire tumenyanye kubw'amaraso ya Yesu. Twasangiye umurimo w'uburezi imyaka 4 hariya muri Nyamagabe mu ntara y'ivugabutumwa ya Gasave. Imyaka 4 mu burezi. Turongera dufatanya umurimo, twaragendanaga tugiye mu Mavuna. Twongera guhurira nanone muri uyu murimo nk'abayobozi bayobora intara. Ni inshuti yanjye rero magara. Buriya rero ntabwo byantunguye igihe Natani yavuga ati iriya korali ibanga ry'agakiza nayitumiye. Nari nzi ko igihe nikigera iyo korali tuzabonana. Rero korali ibanga ry'agakiza, Imana ho mugisha. Narabanezerewe nkabona i Butare, numva n'amakuru yanyu, uburyo muhagaze, uburyo mukunda Imana mw'abakozi b'Imana, kandi nezezwa n'uburyo mwari mufite ubwuzu n'ishyaka byo kuza hano, kandi mukaba mwabishoboje. Imana ho mugisha. Amen. Tuzishima tugeze hakurya, turirimbe indirimbo yo kunesha, duterwe ubwoba n'iyo nyanja ureba, Uwiteka niwe utuyoboye. Tuzishima tugeze hakurya, turirimbe
abandi baba bihima, kandi barihima nuwa Yesu ashimwe. Reka da mbwire korari bivuge mwumve. Yesu ashimwe. Ngaho byibuze nimuturushe twumve. Yesu ashimwe. Ubwo nabonye abantu bakeya bagize, ariko turi mu gitaramo kandi turi gutaramira Imana. Mu gitaramo rero ushatse uranabyina, si byo se? Rwose urayihimbarwa cyane, wakumva ijambo rikunyuza ugashimira Imana. Abantu rero baba baje hano murusanzwe murakara, aka kanya Yesu abibakize. Umujinya nushire, nituzamuka iki kirere nta munyamujinya uzajyayo, bahita bihana. Muzikurikirane kandi Imana idufashe, namwe bafashe mu izina rya Yesu. Bazahura n'umuntu udasanzwe, uhoraho ye yari Mesiya, atobako yasiga ku maso ye, ajya kwiyuhagira ku kidendezi, agarutse aza amaso yahumutse, yaranyejeje Yesu mwami, yasize akondo ku mutima, n'ubundi kubw'uwo mwami sishidikanya ko nacunguwe, ibyanjye byose byabereye i Gologota, yaranyejeje Yesu mwami, yasize akondo ku mutima, n'ubundi kubw'uwo mwami sishidikanya ko nacunguwe, ibyanjye byose byabereye i Gologota. Bamubajije uwamukijije, ati ni Yesu w'i Nazareti, abayuda bati ntabakiza, nawe ati Mesiya arakiza, nari impumyi none urabona, arakiza byose arakiza Mesiya, yaranyejeje Yesu mwami, yasize akondo ku mutima, n'ubundi kubw'uwo mwami sishidikanya ko nacunguwe, ibyanjye byose byabereye i Gologota, yaranyejeje Yesu mwami, yasize akondo ku mutima, n'ubundi kubw'uwo mwami sishidikanya ko nacunguwe, ibyanjye byose byabereye i Gologota. Kenshi nirengagije umukiza, akizaba ni wowe ugasigara, ariko nyamara arakiza, kandi nawe uje yagukiza,
muterere akore ku mutima ijanani na nyara bigushoboza ugize umutima ukuwongabe sishidikana tonachunguwe ibyanjye byose byabere igorogota Yesu waranyijije yize umutima ukuwongabe sishidikana tonachunguwe ibyanjye byose byabere igorogota ibihe twategereje byageze twibaza kuko bizaba bimeze warakoze cyane ngo bizagere tumerewe neza ariko isi n'umuturanyi mubi birageze bamwira bivugana uhumure Yesu yatsinze urupfu kandi agiye kugaruka intore z'Imana uhumure dore Yesu araje uyu muturanyi mubi dufite ibye birangire tuzabaho mu munezero udashira iteka ryose ikirere cyari gituje ubutaka amazi aciye bugufi twahutiye mu rugo twapfukamaga ibiti bibiha Yesu araza dukora ku mutima atubwira ko ari kumwe natwe kandi vuba azatambara intore z'Imana uhumure dore Yesu araje y'umuturanyi mubi dufite ibye birangire tuzabaho mu munezero udashira iteka ryose Egiputa akagare nicyo katubwiraga dusiga amaraso ku mamanizo z'ibiti mayacu utako biri imbere marayika ubwo azatugeraho azasanga dufite ikimenyetso tuzatsindira iteka ryose intore z'Imana uhumure dore Yesu araje y'umuturanyi mubi dufite ibye birangire tuzabaho mu munezero udashira iteka ryose intore
nubwo duteragana ntiducike intege dukomeza n'amasezerano y'Uwiteka uburinzi Mana yacu uri kumwe natwe haleluya amasezerano Imana yacu niyo pasiwadi izwi n'ijuru aho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa amasezerano Imana yacu niyo pasiwadi izwi n'ijuru aho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa ibyanjye byose byari binyobeye abamarayika bahise bangota bibuka amasezerano yo mw'ijuru maze nibwira mu maboko y'Uwiteka ndakomera n'ubundiho byose mbikesha Yesu ahimbazwe amasezerano y'Imana yacu niyo pasiwadi izwi n'ijuru aho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa amasezerano Imana yacu niyo pasiwadi izwi n'ijuru aho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa ibanga n'amasezerano twahawe n'ijuru duhorana amahoro ariko umutima dukura ku ntsinzi twahumewe na Yesu turiho kubwe umukiza ni byose kuri twe asingizwe amasezerano Imana yacu niyo pasiwadi izwi n'ijuru ngaho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa amasezerano Imana yacu niyo pasiwadi izwi n'ijuru aho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa aho telefona tabaza Yesu kandi pasiwadi urasubizwa Mbona Dawidi atsinda Goliyati ikimenyetso ko natwe tuzatsinda nubwo bikomeye ba Dawidi barahari abagabo b'intwari
uzuye imbaraga y'Imana vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati barahari ntimubatinye turi mu biganza by'Imana vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati barahari ntimubatinye turi mu biganza by'Imana urugamba rugeze Dawidi asatira umwanzi afata ibuye ateramo izina rya Yesu ibuye rigiye Yesu agendana naryo gica Goliyati Dawidi atsinda urugamba vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati barahari ntimubatinye turi mu biganza by'Imana vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati barahari ntimubatinye turi mu biganza by'Imana Satani yakabambye arashaka ko ubutumwa buhagarara ariko imbere yacu hari umukiza Yesu kubw'uwo nguwo tuzatsinda urugamba vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati barahari ntimubatinye turi mu biganza by'Imana vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati ntimubatinye turi mu biganza by'Imana vuga ubutumwa genda hose ntugire ubwoba Yesu ari kumwe natwe ba Goliyati barahari ntimubatinye turi mu biganza by'Imana inzira nayo irafunganye ibigoye bimwe bihita ariko n'ibindi by'isuka uyu munsi turanezerwa bugaca ejo tubabaye ngwino Yesu uturuhure dusukire imbaraga utwuzuze mwuka wawe ature mu mitima yacu ibituvuna biroroha reka dukaze imyitozo urugamba
maboko nkayo vuba cyane tuzatabarwa dusukire imbaraga utwuzuze mwuka wawe ature mu mitima yacu ibituvuna biroroha reka dukaze imyitozo urugamba rurakaze bino Yesu uturuhure geragezo gisuka kubwoko bw'Imana Uwiteka azabihindura bivemo imvura y'umugisha nubwo ibidutera ubwoba byangana n'amazi y'inyanja urugamba tuzarutsinda dusukire imbaraga utwuzuze mwuka wawe ature mu mitima yacu ibituvuna biroroha reka dukaze imyitozo urugamba rurakaze bino Yesu uturuhure dusukire imbaraga utwuzuze mwuka wawe ature mu mitima yacu ibituvuna biroroha reka dukaze imyitozo urugamba rurakaze bino Yesu uturuhure amena turagiye hari umunsi urizina zazamuka iki kirere igihe Yesu azampamagara yambaraga yazuye umukiza izanjyana ngere mu rugo kwa data Wino Yesu ngwino uture muri jye umutima ushya ngutunganire ujya munsi nanjye ndagusanganire Wino Yesu ngwino uture muri jye umutima ushya ngutunganire ujya munsi nanjye ndagusanganire imbaraga rukuruzi imbaraga za Satani nizizaba shakumagarika zaba mfite imbaraga y'ijuru zava ku isi nahe mu rugo kwa data
ngutunganire urya munsi nanjye ndagusanganire wera Yesu wera utura muri jye umutima ushaka ngutunganire urya munsi nanjye ndagusanganire turi mu rugo kwa data wino Yesu wino uture muri jye umutima ushaka ngutunganire urya munsi nanjye ndagusanganire umutima ushaka ngutunganire urya munsi nanjye ndagusanganire umwe wese ashaka kuririmba ni karibu ntawuhejwe ushaka kuririmba wese yaza nta kibazo abandi bahagurukira aho bari hari ikinezeza umutima wanjye ikimenyetso cy'ubwami bwacu kizahoraho isabato ibyayo birasobanutse abageze i Karuvari bo bazi iby'uyu munsi umwami wayiduhaye yitwa umutamenwa niyo mpamvu n'isabato itazahinduka twebwe abashibutse ku gishyitsi cya Dawidi tuzaba mu mutamenwa turuhuka isabato nimukomere munambe kumukiza umwami w'isabato isabato irahari n'abayo barahari muhumure tugiye gutabarwa nimukomere munambe kumukiza umwami w'isabato isabato irahari n'abayo barahari muhumure tugiye gutabarwa gabira wadaciya utumye benshi bareka ubwami bayobotse bashyushya intebe gusa ntibazi iby'agakiza bategereje gatanya ngo bareke isabato ihangane ntibigukure ku gicumbi cy'agakiza ukomerere mu mwami tugiye gutabarwa injira mu mutamenwa umwami w'amahoro uwatabaye kwitanura azagutabara nimukomere munambe kumukiza umwami w'isabato isabato irahari n'abayo barahari muhumure tugiye gutabarwa
nimukomere munambe kumukiza umwami w'isabato. Isabato irahari n'abayo barahari, muhumure tugiye gutabarwa. Kuzamurwa ibirori byakorewe Yesu atsinze urupfu, nibyo bizakorerwa intore z'Imana. Komera ku kimenyetso umwami ari bugufi, ku ngengabihe twatashye intwari mukomere. Yambaraga yazamuye Yesu ari ku musozi, igiye kutuzamura twigira ubudapfa. Nimukomere munambe kumukiza umwami w'isabato. Isabato irahari n'abayo barahari, muhumure tugiye gutabarwa. Nimukomere munambe kumukiza umwami w'isabato. Isabato irahari n'abayo barahari, muhumure tugiye gutabarwa. Isabato irahari n'abayo barahari, muhumure tugiye gutabarwa. Isabato irahari n'abayo barahari, muhumure tugiye gutabarwa.